Ese man, wandetse se man? Uri kumbanga, uri kumbangana man. Waretse man, mwigendere man, twigendere. Cameraman, twigendere man. Ese wavuye mu nzira man? Ese man, hano twigendere. Ese man, twigendere man. Ariko ndidangamirwa, sibyo? Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Kurakaye? Oya, nese ni ukuvuga urumva ari ibyo? Abakiriya babuze. Babuze. Njye mba Ntabwo bishoboka. Nta nubwo ngushaka. Ariko n'ubundi nguyu ari kutubaza iki? Wowe uri kutubaza iki? Ubwo ngiye ko nsanze Ahubwo wowe mubaza iki? Wowe mubaza iki? Wowe mubaza abagore man. Wowe, wowe mubaza iki sha? Murekurane man, murekurane man. Man, ibintu byo kurwana ntabwo bikenewe. Ntabwo bishoboka. Ndabihorera man, genda bakina, ndabihorera, ndabihorera pe, ndabihorera. Aka kagabo nagakuramo roho. Nase uri kuri Yavuze ngo muve hano. None uno mukobwa nawe ari akujya, none se uyu ni umugabo wawe? Wamwumvishe umugabo wawe? We, ibyacu ni ibyacu, nta nuko bikureba. Ukuntu ushaka kubirangiza, ukuntu ushaka kubirangiza, nagende. Ariko wowe abari we barongorana, amubere umugore, ngewe wandeke. None ntabwo wahita umwanga? Ngiye kubibwira umuryango we, ngiye kubibwira umuryango we. Sinongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Nowa 25 cyangwa se Nowa 250. Uyu munsi nanone nagarutse cyane, ndacyakomeje za gahunda zo kureba amakuru agenda abera mu makaritsiye atandukanye. Uyu munsi nitaruye umujyi wa Kigali, nigira no mu ntara nk'ibisanzwe. Murabizi ko umunsi ku munsi mba ngenda nembera. Uyu munsi mba ndi i Kigali, ejo i Musanze, ejo nkamanuka mu majyepfo, ubu ejo nkagasubira uburasirazuba cyangwa se no mu burengerazuba. Hose murabizi mba ngenda mbagererayo. Kuri ino nshuro rero namaze kwikoza mu ntara y'uburengerazuba. Ati byagenze gute? Nari ndi kwitembera mu mujyi, barambwira ati hari ahirya ariko byakomeye, ati hari abantu bari guserera, ati hari harimo ufite ubukwe none ngo amusanze ngo ari kumuca inyuma ku ex we. Muri make uwo mukobwa cyangwa se uwo mugeni ngo yari yagiye gusezera ngo ex. Ese namwe iwanyu birahaba? Njye namaze kubyuma, mpita mbwira cameraman twegura ibikoresho, turavuga ati reka tujye gufata iyo nkuru namwe muze kuyikurikirana. Murabizi ko ngewe ahantu hose mba mabaye nyita Souvenir Smart Boy. Murabizi ko ahantu hose mba mareka magere ngereyo murebe ese byagenze gute, nabyo mbikurikirane, mvuge ati se yagiye kumusezera mu buhe buye? Hajemo gucana inyuma gute se? Ngo baba bafite ubukwe ejo bundi muri weekend, nta n'iminsi 5 yari isigaye, ni iminsi igera muri 4 cyangwa 3 bari basigaje kugira ngo babe bakora ubukwe. None muri aka kanya ngo ubukwe burahagaze. Reka tuhagere turebe. Namaze kuhagera, hari abantu benshi cyane bahuriye kubera ko ni ibintu byatunguranye muri karitsiye, abantu bahuriye ari benshi. Niyo mpamvu ngiye kugerayo nkamenya ngo bimeze gute, byifashe gute. Bamaze kumbwira ko ari muri kariya gapangu, niyo mpamvu rero ngiye kwita ninjira nkavuga ati reka mbikurikirane. Gusa njye nyamara kubyuma numva ari ibintu bitabaho, ndavuga ati ngenda byemera ari uko mageze. Ariko nyibona abantu bahuriye, nyibona abantu benshi, ndetse mvuga ati bya bintu bishobora kuba byashoboka. Kandi subscribe nimba utarayikanda, kandi nawe wayikanze wagize neza cyane. Ubundi ujye kubasha gukurikirana inkuru cyangwa ibiganiro byacu bya buri munsi. Bamaze kumbwira ko biri kubera muri aka gapangu. Ni ukwitonda, iyo ugeze ahantu hatari iwanyu bisaba kwitwararika, gutwara ibintu gake. Ku bw'amahirwe harakinguye, byo ntabwo biri bungore, ntabwo ndi busimbuke nk'uko musanzwe mubimenyereye. Ndaza kwinjira gake gake. Cameraman, icyo musaba ni ukuza kwitonda kugira ngo amashusho uze kuyafata neza, kandi kamera uyihishe. Abantu b'inaha bambwiye ko bagira umujinya, ni abagome, bashobora kutumenera ibikoresho ugasanga ibintu biratugoye. Namaze kubabona, cameraman, namaze kubabona. Harimo akantu kameze nk'agakari, niho bahagaze. Ndi kwibaza ndinjira gute. Oh, akantu kakoba ko ndumva ntabwo kabura, kubera ko ibyo ngenda mureramo nabyo mu imihanda biba ari ibisazi cyane. Tugende, buri kimwe cyose muragikurikirana mu gipangu. Namaze kumva ukuntu bari guserera. Fatira hano, ntabwo baramenya ko mfite ibikoresho, ntabwo baramenya ko nazanye mikoro. Nibabona iyo kamera bakayimenura urambona. Ngiye kugenda ngenda nayihishe, ariko nibamvumbura biraba intambara. Twende. Ushaka warasohoka, ushaka wasohoka, kubera ko ndagutiriye yakusanye. Sohoke nsanze chéri wanjye mu rugo rwawe. Ariko njye naje. Byagenze gute se kandi? Reba wa mugabo we. Si wowe naturutse he? Barampamagaye. Yenda umuturanyi wanyu. Ibyo ngibyo birakureba. Barampamagaye. Ngati chéri ngo chéri wanjye ngari kuri uyu mutipe musanze, chéri wanjye tugiye no gukora ubukwe kuwa gatandatu, ni ubukwe kuwa gatandatu, ni ubukwe. Uyu ni brother wawe? Yumvira iby'uyu mugabo we. None brother we akaba yambaye igitenge. Wagiye, cameraman. Twagiye buri kimwe cyose. Iyi ni inkuru ntabwo yancika. Ngo kukenyeye igitenge ngo byagenze Ntabwo nabyemera. Ntabwo icyo mbishaka ko kwa brother wanjye ugomba kwisanzura. Kwa brother wawe harashyushye. Ni ukwisanzura. Do uyu Didimanga, mbwira, uyu ni mushiki wawe? Uyu ni chéri wanjye wa kera, ariko ni ukuvuga ngo kuba None we kubeshya. Njye ntabwo mbeshya. Ntabwo ndabyihanganira. Njye barambwiye ati ngajyamanye n'uyu musore, nanjye dore mbasa. Kandi koko ukuntu bameze. Ndamuvugishije, ndamuhamagara, ndavuga ati arambwiye ngo ari iwabo aka kanya, ako njye nari mfite amakuru. Umuntu araje arambwira ati ngajyamanye n'uyu mutipe. Njye kwa Wenda brother ntacyo bimwoye, ni kwa brother wanjye. Ubwo uri kwitwara nk'umuntu wari ufite ubukwe. Njye nari mfite ubukwe n'uyu musore. None se ubwo gusanze mu butenge ubwo ari akantu karimo wapi? Karimo. Nako. Ushaka mwerekane? Ubwo turi kubona kaba, oya, ndebera uko kaba karimo. Mwakoze tungane. Tungahe tuhese? Wakora iki na brother? Ndavuga kuririmba, mwaririmbye indirimbo zingahe? None iriya dosi tuyifite si birimo imiziki? Aka kagabo ni agateka, ntabwo ndabyemera, aka kagabo ni agateka. Kurwana. Oya, umva. Man, kurwana yego, ufite umujinya, ariko kurwana. Njye najya kuzana umupangi wanjye ngakemagura. Ibaze. Uri mu makosa, ugashaka no kurwana. None ndi mu makosa? Naguhetse, njyewe uyu namuhetse. Wari ugamije kurusenya, ariko bishoboka. Umva. Uri kwitwara ushaka kurusenya. Ntabwo Kuwa gatandatu aryamane n'uyu, ndakubwiye ntabwo. Umva wewe, ego, niba uje gukemura bino bintu, niba uje gukemura bino bintu. Mbanje kwifatira inkuru, ugende umunyamakuru. None uje gufata inguru hano, niho urakura inguru. None se ko ari mwe mwiteje abantu mbizi? Reba abantu bahuriye kubera mwe. Zikura kuri uyu mugabo niwe wakabwa akagabo kangana utya none. Ukoze, oya, ukoze Nawe waza uri ukoze kurengera waza. kumwita Ukoze imbwa waza. n'umugabo. Ngo ndimba. Yaba umugabo, umugore wenda aba yaje kundeba. Umuntu wari ugiye Yo. kurongora Umukobwa nawe ntashobotse. Wa mukobwa Ndashobotse. gute waba ufite ubukwe Ntabwo ugasanga uri bishoboka. gusama n'undi Ntabwo mugabo? bishoboka. Aho yansanze hejuru y'uyu nguyu se? Yugira nari nzi kumeze Eh, gutyo. mwakoze muhagaze. Ntabwo Oya, nakoranye iki nawe? Mwakoze muhagaze. Nta kintu twakoze, dore nguyu, nta kintu twakoze. Abakunzi ba Nowa 250, ntabwo byoroshye. Umuryango wawe. Nari mushiye amazi muri douche agiye koga. Mwabikoze. We hari icyo wabonye? Ubonye nambaye gutya gusa. None se aka gatenyo Si wagakenyeye? kwambara gutya hari ikibazo? Kandi yari kuba kuri umukunzi. Njye nta mazi nari mushyire muri douche agiye koga, ahubwo ni ukuvuga ngo Aka kagabo ni kano kagabo ni Man, ibintu byo kurwana ntabwo biba bikenewe, man. Sage kurwana iwanjye. Ese urajya kurwana? Ugiye kurwana iwanjye. Birakuraho Ntabwo ibyabaye. bishoboka. Umuryango wawe ntubimenya. Icya mbere, ntabwo nzasezerana nawe, birapfuye. Ugiye kujyana n'uyu mutipe bari we musezerane vuba, musezerane, si brother wawe? Sari kubona- Akubere n'umugabo. Njye bambwira ati Sawa, sawa, gusaba. Wahita umwangira icyo ngicyo. Njye namwangira icyo ngicyo. Ese Umuntu usanzwe n'umukobwa nta n'icyo bimubwiye, wagira ngo n'undi usanzwe ukora akazi ko ku Oya, ni akazi. Kamera baho ngo babita ngo icyo abandi batanga kose munsi n'iki n'iki. Mbwira kano kagabo kawe. Indangamirwa usanga ariko akazi usanzwe. Oya, ariko. Ubona nta kintu bikubwiye. Ntabwo bishoboka. Oya. Kuri gahunda unce na unce Ngomva. Chéri, mubwire. Ariko nawe ngenda kwiyamye, sibyo? Uri kukwita chéri. Njye ntabwo ndi indaya, ariko ndi indangamirwa, sibyo? Ndakwiyamye. Kurakaye se? Oya, nasi ni ukuvuga ukumva ari ibyo. Abakiriya babuze. Njye mba Ntabwo bishoboka. nta nuko ngushaka. Ariko n'ubundi nguyu ari kutubaza iki? Wowe uri kutubaza iki? Si ubwo ngiye ko nsanze Ahubwo wowe mubaza iki? Wowe mubaza iki? Abagore, man, abagore. Wowe mubaza iki sha? Murekurane, man. Man, ibintu byo kurwana ntabwo bikenewe. Ntabwo bishoboka. Dore, undebere. Ndabihorera, man, genda bakiri, ndabihorera. Aka kagabo nagakuramo roho. Nase uri kuri Yavuze ngo muve hano. None uno mukobwa nawe ari akujya, none se uyu ni umugabo wawe? Wamwumvishe, wamwumvishe, ntabwo ndi umugabo wawe. Vano, we. Ntabwo ndi umugabo wawe. Man, uyu mujama, man, nagaswe, wowe hano ni iwawe. Wamwumvishe. Ariko n'ubundi chéri, kano kagabo n'ubundi mwamenyanye gute? Ntabwo bishoboka, ntabwo tugiye gusezerana. Ntabyo yavuze. Kuwa Kagabo gatandatu. mwamenyanye gute n'ubundi? Ndamuzungu. Akantu gahagaze utyo kameze Isoni zakwishe, kameramani, isoni zamwishe. Sha, ibintu wakoze ntabwo byari byiza. Ndi kubona bidashoboka. Kureba. Ntabwo bidashoboka. Yamunanije shaho. Sha, wamunanije akabaraga nako. Ngutu tugabo ni tw'umuntu aba adashaka muri uru rugo. Yaharaye se? None yaharaye, yahiriwe. Niba udashaka gutya. None yari amazi yari Waretse akareba bino bintu. Arayoga. None mbimenye igihe nyine ngize n'amahirwe mbonye numfasha, ntuzamfasha Niba uri kubivuga umugabo we ku rero muryango we. ugiye kumusigarana ujye kumwoza. Wowe ubahe kuko harimo ibyaro byinshi, wowe ubahe. Iwanjye se, iwanjye ni ukuvuga ngo ni uko twaturutse hano inyuma, kano kagabo kaje kari kaje gushwana. Ariko mwaretse mwe muri mwihorere. Abagore mwe, abagore barahari, mureke kurwana man. None. Man, uri kumuhohotera man, wamutwaye umugore atangiye no kumuhohotera. None ndi kumuhohotera. Ukije abagabo bawe. Oya sha. Wafashe aka kagabo, wafashe aka kagabo nta Ibyanyu ndabizi, ngenda byivangamo, ndabizi. Utugabo Ibyanyu ngenda bizi. Ndongorera umugore, ndongorera umugore njyewe. Aka amakosa ntabwo ari ay'umujama, amakosa ni ay'umugore wawe. Ntabwo bishoboka, ntabwo. Umugore wawe cyangwa aho ageze hose. Oya, nawe aranyizera, arazi ko nawe, ariko urabizi ko Sawa, nawe. reka tubivuge rero. Ugiye gusigarana n'uyu mugabo, aba ari we ukurongora, muwaniremo. None se ubwo chéri wari ubizi? Reka nkubaze. Njye ntabwo ndi chéri wawe, nawe uri chéri wuyu. Utambeshye, muba mufite ubukwe muri no weekend. Twari dufite ubukwe kuwa gatandatu, twari tugiye gusezerana. Cyangwa ushaka wowe muri gahunda ntabwo ushoboye. Gafite gatoya, afite gatoya, afite gatoya. Si imbaraga ndi kubivuga. Ibyo wari ubikubajije. Gatoya. Kanini se basi ngo tubwire muko. Oya, natubwire, nambwire. Oya, ni kanini. Mbwira, ni kanini. Nambwire cyangwa umbwire njye n'uyu mutipe. Natubwire, ubwo njye wasanga mfite gato, wasanga mfite gato. Ngo ni gutya, ngo ni gutya. Oya chéri, urabizi ndakwizera. Kiraguhazaga. Uyu ni nka brother Mura wawe. ntabwo mbifata, afite kanini ntabwo mbifata pe. Brother wawe. Mwambwira ntabwo ndi bubifate. Ntabwo byumvikana. Brother we Afite mukuyemo. kanini ni gatoya. Ntako nzi. Ni agake se twavugaga. Ako buvuze ni agaki. Ntabwo bishoboka. Ukuntu agato cyo ukuntu kanini. Agakitse. Ogesi. Agaki. Ni gatoya. Agaki. Agapantaro. Wasanga ariyo Ukuntu iyo yambaye karekare cyangwa yambaye kagufi. Ubwo nyine abibona uyu, uri kubona kari agapantaro nake ni kanini. Ubwo ufite kanini wowe muri aba. Uvuze agapantaro. Nanjye niko ndi kuvuga. Ubwo Tubwire ufite kanini. Nawe uri kubibona. Eh, akanini. Ariko kanini. Akahe? Izi ni kingi. Nshatse ko nta kintu wakoze. Akawe ni gato. Umugore n'umugabo si mugiye kumfatanya zino saha, nanjye nakwirukana mugahita mujyana. Gusa nawe uri kunyihindura. Ah, siwumva si brother we. Ese ubu ibyanyu birarangira gute? Ubu mukomeza murwane birangira gute? We, ibyacu ni ibyacu, nta nuko bikureba. Ukuntu ushaka kubirangiza, ukuntu ushaka kubirangiza, nagende. Ariko wowe aba ari we barongorana, amubera umugore, ngewe wandeke. None turongora. Ntabwo wahita umwanga. Ngewe ngiye kubibwira umuryango we, ngiye kubibwira umuryango we. Oya, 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 oya. Fata n'umukobwa uri ukuntu None nibwo warongorana. Reka n'ukuntu n'umukobwa ameze wajyana n'icyo bimubwiye. Twajyana n'icyo bimubwiye. Gusa murajya mutandukana mwebwe. Oya, ntabwo turatandukana, sibyo chéri? Ntabwo ndi chéri wawe, uri chéri w'uyu. Mana yanjye we, yewe we. Njyewe ntabwo ubyumva se. Njye ntabwo mbyumva, nta nubwo bishoboka. Akagabo wagakuye. Nakwese njye niwo wanzanye. Wagira ngo bazanye. Wamuzanye se, wamuzanye. Nizanye. Niyo kuntu ndi kubibona. Njye bampa amakuru. N'abantu mumbwire pe. Barampamagaye aka kanya. Ahubwo si wowe wamukuye? Mana yanjye. Uyu nguyu araguhemba. Arampemba se njyewe? Arampemba, afite ubushobozi bwo kumpemba. Ariko kuvuga ni ingande. Mwana wese urambaye umukobwa. Amahirwe ngize. Se mwana wandetse se mwana, uri kumbanga, uri kumbanga mwana, waretse mwana mwigendere mwana, twigendere cameraman, twigendere mwana. Ese wavuye mu nzira mwana? Ase mwana, mwana twigendere, ase mwana twigendere mwana. Bagira amahane. Ah, bari banyishe. Nta nubwo nsubira, twigendere mwana. Ngwino mbwira mwana, cyagarutse, ngwino, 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 ngwino mwana, cyamabuye. Ah, ngwino, ngwino, kanicare hano mana yanjye. Cyari kinyishe mani. Eyeye, mw'abantu, ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye, ntimukabone mubibona gutya, biba byaciye mu nzira zigoye. Ibaze kuva i Kigali nkirirwa inaha, najya no gutara inkuru bakankubita man. Murabibona biba bigoye. Rero naje hano mu mashyamba, mbega abantu b'inaha ni abanyamahani, baba bari imyumbati baba. Ahubwo ndi kwibaza ubwo tuwavuye buriya niba ari bwicane. Kuko umwe aragira ati sinzongera gusubirana nawe, uyu nguyu akugumane, undi nawe akavuga ati nibiki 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 nibiki. Ndibaza ubukwe burakomeza bube, ntabwo buzaba. Ese mwebwe akora mukobwa, sinzi niba nawe wabibonye cameraman, uriya mukobwa ashobora kuba asanzwe n'ubundi kuri gahunda yihuta, kuko sinibaza ukuntu umuntu yaba afite ubukwe. Ibaza nyine ufite ubukwe weekend yose, nako muri weekend mbere y'iminsi 3 ugahita wisubira ukajya guseza. Ubundi ibintu nanze ko bitakibaho, najyaga numva babivuga. Bakunzi ba Nowa 250, reka tubonane ubutaha. Njye ubu numiwe, ndakurikirana uko byarangiye byose, muzabimenya, muzamenya wa buri kimwe cyose. Bye bye. Yari Subene Smart Boy, nandi kumwe na Blaze kuri kamera. Bye.